ubuturo bwera rero nk'uko turi kubwiga twabonye ubuturo bwera nk'ihema ry'ibonaniro, tubona uburyo abantu babaga batuye bakikije ubuturo bwera, kandi ijambo ry'Imana ryadusobanuriye neza uburyo inzira y'Imana iri ahera. Muri Zaburi 77 umurongo wa 13 haranditse ngo Mana inzira yawe irahera. Muri Bibiliya ingeri yitiriwe umwami Yakobo King James Version baranditse ngo Mana inzira yawe iri mu buturo bwera. Byumvikane neza rero yuko kugira ngo umuntu wese ushaka kugenda urugendo rwo kujya mu ijuru kugira ngo rugendeke neza nuko asobanukirwa n'inzira y'Imana, kuko inzira yo kujya mu ijuru ishushanyije mu rugendo mu buryo Imana yashyizeho bw'uburyo umunyabyaha agombaga kubabarirwa, kandi yababarirwaga binyuze mu buturo bwera. Kuko mubireba rero ubuturo bwera bwo mu butayu bwari bufite amarembo, kandi ayo marembo niyo umunyabyaha yanyuragamo aje kubabarirwa cyangwa se aje kwiyunga n'Imana, kuko Imana yari yaravuze ngo mundemere ubuturo bwera nturi hagati muri bo. Uwashakaga kwiyunga n'Imana, uwashakaga gusabana n'Imana, uwashakaga gutamba igitambo cyo kubabarirwa ibyaha, igitambo cyotwa, igitambo cyo kwa amahoro, ibitambo twari tubonye bitandukanye, ibyo bitambo byose kugira ngo umuntu abitambe, umunyabyaha yimenyagaho urubanza rw'icyaha akagana ibuturo bwera, akaza afite igitambo kandi akanyura mu marembo. Twabonye rero ubu muri iyi minsi yose turi kureba gahunda ya buri munsi yo mu buturo bwera. Hari igihe kizagera tunarebe gahunda ya rimwe mu mwaka yo mu buturo bwera. Muri gahunda ya buri munsi rero mu buturo bwera hari inshingano z'uwacumuye. Uwacumuye inshingano ye ya mbere yagombaga kuzana igitambo akakizana mu buturo bwera, kandi kuri icyo gitambo yagombaga kurambikaho ibiganza ku gitambo, yamara kukirambikaho ibiganza akatura ibyaha bye. Inshingano y'umutambyi rero turareba ku ruhande rwo hirya iburyo, niba ari umuyobozi wacumuye cyangwa umuntu ku giti cye, yagombaga kuminjagira amaraso ku mahembe ari ku gicaniro cy'ibitambo, kandi umutambyi ntabwo yagombaga kurya ku gitambo, ku nyama z'igitambo gitambiwe ibyaha, ariko twabonye ko hari ibindi bitambo umutambyi yari yemerewe kuryaho inyama zabyo. Mubare we rero igice cya 5 umurongo wa 5 n'uwa 6 haranditse ngo kandi nimenyaho urubanza rwa kimwe muri byo yature ibyaha yakoze. Niba umuntu yimenyeho urubanza rwa kimwe mu byaha yakoze, birumvikana ko mu gihe cyacu umuntu ashobora kwimenyaho urubanza rwa byinshi mu byaha yakoze. Ariko hano ndashaka gusobanura ikintu gikomeye abantu batajya bamenya mu nzira yo kwihana. Buryo iyo twihana tugiye kumanza kumenya gutandukanya icyaha n'ibyaha. Ibyo bintu biratandukanye. Iyo Bibiliya ivuze icyaha ibivuga inarijye, ibivuga umutima tuvukana wa kamere, umutima wo kwikunda. Ariko iyo ivuze ibyaha ibivuga imbuto zera ku giti cyitwa icyaha. Niyo mpamvu rero Imana yifashisha ibyaha twakoze kugira ngo itumenyeshe ububi bw'icyaha cyacu. Imana rero iratubwira ngo ubwo Mwuka Wera azaza azatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha. Ubwo mu kwihana kwacu twihana mbere ya byose icyaha cy'imiterere yacu cyangwa se kamere yacu, twarangiza kandi tukihana n'ibyaha nk'imirimo cyangwa se imbuto zo gukiranirwa twakoze mu gihe cyashize n'ibyo turi gukora ubu muri iyi minsi ya none. Niba rero umuntu yimenyeho icyaha kandi akimenyeshejwe na Mwuka Wera, akimenya binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana, ari ryo yasomye mu gitabo, ari ryo yumvishe umubwiriza avuga, ari ryo yumvishe kera, Mwuka Wera akarigarura muri we akaritekerezaho, kandi nimenyaho urubanza rwa kimwe muri ibyo yature icyaha yakoze, azanira Uwiteka igitambo cye cyo gukuraho urubanza rw'icyaha yakoze. Umunyabyaha yagombaga, umuntu wese abaga yacumuye yagombaga kuzana umwana w'intama kugira ngo amubere igitambo. Uyu munsi rero twabonye ko ibitambo byashushanyaga Kristo. Uyu munsi ntabwo dusabwa gushaka igitambo nk'umwana w'intama cyangwa umwagazi w'ihene cyangwa ikimasa, ahubwo uyu munsi turasabwa kuza imbere ya Yesu dufite guca bugufi,
turasabwa kuza imbere y'umusaraba twiyoroheje, Imana iba yiteguye kutubabarira. Reka mbabwire agaciro gakomeye k'amaraso ya Yesu Kristo muri iki gihe cyacu cya none. Mu gihe cya kera iyo umuntu yakoraga icyaha kimwe byamusabaga kuzana umwana w'intama. Uyu munsi tugereranyije, dukoze ikigereranyo, turasanga umwana w'intama uyu munsi afite agaciro mu mafaranga kagera ku bihumbi 20. Reka tugenekereze tuvuge ko umwana w'intama buri bihumbi 20. Ubwo biravuze ngo kuri buri cyaha cyose umuntu akora yakabaye yishyura ibihumbi 20 umwana w'intama. Ariko nabwo si umwana w'intama ubonetse wese, ahubwo ni umwana w'intama udafite inenge iyo ari yo yose. Noneho tekereza igihe umuntu aba yahereye akora ibyaha guhera mu bwana bwe. Wenda reka tuvuge ko ni urugero tujya kwifashisha ku muntu wenda wabaye intwari ku munsi yakoraga ibyaha 10. Reka tugenekereze tuvuge umuntu ufite imyaka 30, kuko hari abadukurikiye benshi hano bayifite, bayikabakaba cyangwa se bayimaze bakora ibyaha. Reka nkoreshe iyo mvugo niyo yumvikana. Nimba umuntu, ni urugero turi gutanga mu byumve neza, nimba umuntu yarakoraga ibyaha 10 ku munsi, kandi umwaka ukaba ungana n'iminsi 360, reka dukoreshe umwaka wa Bibiliya 360. Ubwo biravuze ngo byibuze tugendeye kuri urwo rugero ku mwaka ni ibyaha 3,600. Niba afite imyaka 30, ubwo turakubona 30 ni ibyaha ibihumbi 108. Ubwo niba kuri buri cyaha yarasabwaga umwana w'intama, kandi umwana w'intama akaba agura ibihumbi 20 muri gihe cyacu, byibuze uwo muntu arasabwa amafaranga agera kuri miliyari 2 na miliyoni 160 n'izindi kugira ngo ababarirwe, kugira ngo uyu munsi abanye neza n'Imana byamusabaga kuba byibuze kuva yavuka amaze gutanga amafaranga arenga miliyari 2. Mbega ukuntu Yesu yatugiriye neza, kuko uyu munsi kubona intama biba bikomeye. Uyu munsi twese tuba dusabwa wenda kujya muri Isirayeli, i Yerusalemu, ahari urusengero rw'Imana, kuko hari imihango yakorerwaga i Yerusalemu gusa nk'umunsi w'impongano. Yesu rero yagize neza, Yesu yaradupfiriye ku musaraba. Uyu munsi niwe gitambo kizima. Uyu munsi binyuze mu kumwizera ukamwakira aho uri wawe mu muryango, aho uri hose ubasha gusenga Yesu akakwakira. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Kera rero umuntu wabaga yakoze icyaha yasabwaga kuzana igitambo, kandi icyo gitambo yasagaga abatambyi bakamwakira. Mukanya tugiye kureba iby'abatambyi n'Abalewi, bagasuzuma icyo gitambo, kuko mu Balewi habagamo abitwaga abakumirizi, bakumiraga abantu gupfa kwinjira mu rusengero cyangwa se mu buturo bwe uko biboneye, bakabasobanurira uburyo ari ahera, bakabasobanurira uburyo gahunda igomba kuhakorerwa igomba kuba ikubiye ku mutima, cyane ko hariyo ubwiza bw'Uwiteka. Umunyabyaha rero yazanaga igitambo, kandi yagera mu buturo bwera aje afite umutima umenetse, umutima wicuza. Watubajije ngo uwo mutima wava he? Ni umutima uboneka binyuze, ni umurimo ukorwa na Mwuka Wera binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana. Reka mbabwire ko niba umuntu yihana adafite umutima umenetse, umutima ushenjaguritse, umutima ubabajwe n'ibyaha, ntabwo uwo mutima Yesu ajya wakira, kuko Yesu yifuza ko, ntabwo navuga ngo hari urugero runaka wenda ngo urarira, cyangwa hari urugero runaka umutima ugeraho bikagaragara ko umuntu yabajwe n'icyaha. Urwo nge simbasha kurusobanura, ariko icyo nzi cyo ni uko Imana ireba umutima uzinutswe icyaha, umutima urambiwe kuba mu cyaha. Uwo mutima niwo mutima wihana, kandi uwo mutima icyo usabwa nk'uko byagendaga mu buturo bwera, ibyaha by'abanyabyaha byashyirwaga ku mwana w'intama utagira inenge. Mu buryo bwo kugereranya, umunyabyaha yarambikaga ibiganza bye ku ruhanga rw'igitambo akatura ibyaha yakoze kugira ngo Imana imubabarire, kandi umunyabyaha ubwe yisogoteraga igitambo. Ibyo bikaba byarashushanyaga ndetse yaranabisobanukirwaga. Umutambyi yamusobanuriraga yuko hari umwana w'Imana uzaza agapfira ibyaha by'abari mu isi, agasobanukirwa neza ko kuba asogose igitambo ibyo bihwanye no kwiyicira umwana w'Imana. Yareba rero uko uwo mwana w'intama yagaragurika asamba, bigashengura umutima we, bikamutera kwihana kuzuye. Ni nako bimeze bavandimwe. Ndashaka gusobanura iki kintu kuko aha hantu tugeze, niba umuntu ataranyura mu irembo
kandi ngo agere ku gitambo asobanukirwe n'igitambo cya Kristo, arabukwe igitambo cya Kristo, cyangwa se ahishurirwe umwana w'Imana, umwana w'intama. Uwo muntu ntaratangira urugendo, nubwo yaba amaze igihe mu itorero, nubwo yaba yarabwirije ibibwiriza byinshi, nubwo yaba yamaze gutanga amafaranga menshi mu buryo bw'amaturo cyangwa bwo gufasha inyubako no gufasha abatishoboye, uwo muntu akwiriye gutangira bundi bushya, kuko nta ntangiriro na ntoya afite mu by'ubukristo. Uko rero umuntu arabukwa igitambo cya Kristo bigenda gute? Ibi wenda kugira ngo mbisobanure ndifashisha amasomo ya Bibiliya, nk'aho Pawulo yavuze ngo nabambanywe na Kristo, kandi Pawulo yihannye Kristo hashize imyaka 5 cyangwa 4 hafi Kristo abambwe muri iyi si yacu. Umuntu wese iyo yihana, nk'uko indirimbo ya 21 ibivuga, mu ndirimbo 350, indirimbo 21 iravuga ngo ndegera umusaraba naniwe nkennye mpumye, singira icyo nitaho, rwose ndashaka gukizwa. Iyi ndirimbo ikaba igaragaza neza uburyo umuntu wihana ajya imbere y'Imana ashaka gukizwa, kandi akajya imbere y'Imana yegera umusaraba. Uwayihimbye hari icyo yavugaga. Pawulo avuga ngo nabambanywe na Kristo, hari icyo yavugaga. Indirimbo y'113 iravuga ngo 112, kurabuka umusaraba wawe mwami nibyo byambeshaho. None ni gute umuntu arabukwa umusaraba? Indirimbo y'114 niba ntibeshye, baratubwira ngo hari irembo ryuguruwe ryatumye mpishurirwa umusaraba wa kure. Ese uyu muririmbyi yari ashatse kuvuga iki? Kuko mu buturo bwera twabibonye hari irembo, kandi ukinjira mu irembo wahita kubona igicaniro cy'ibitambo cyashushanyaga umusaraba wa Kristo. None umuririmbyi nawe aravuga ngo hari irembo ryuguruwe ryatumye mpishurirwa umusaraba wa kure. Indirimbo twaririmbye mu kanya, umuririmbyi avuga amagambo avuga ngo byose nabituye i Karuvari, kandi uwo muririmbyi ntabwo yari ari Karuvari. Ese ndakubaza muvandimwe, byibuze iyo uririmba izi ndirimbo uba wumva ibyo uririmba? Iyo usoma Bibiliya uba wumva icyo ivuga? Birababaje cyane kuba abantu bamaze imyaka myinshi baririmba, ariko mu ijuru babitegereza bakabona ntararirimba n'umunsi n'umwe, kubera ko icya mbere ntaranyura mu irembo, ntararabuka igitambo cya Kristo, kandi icya kabiri ibyo aririmba ntabyumva, n'ibyo asoma muri Bibiliya ntabyumva, kubera ko umuntu utaravuka ubwa kabiri aba atarabaho, mu by'umwuka aba apfuye. Niyo mpamvu intambwe ya mbere ikenewe, icyigisho dukwiriye gushyiramo ingufu, isengesho dukwiriye gusenga cyane, ni ugusaba Mwuka Wera ngo aduhishurire umwana w'intama, aduhishurire Yesu Kristo, kuko niwe gisubizo cy'ibyaha byacu, niwe gisubizo cy'iby'agakiza kacu, kuko niwe gukiranuka. Gukiranuka si imirimo myiza umuntu yakora, gukiranirwa si n'ibyaha umuntu yakoze, ahubwo gukiranirwa icyaha ni ukutizera Yesu ngo umwakire. Gukiranuka cyangwa se ubugingo buhoraho ni ukwizera Yesu no kurabukwa igitambo cye ukacyakira mu mibereho yawe. Icyitonderwa, ahantu Satani yahateze umutego ukomeye mu bantu babwiriza ubutumwa bwiza, bamwe mu bantu babwize, bamwe muri hano, abandi mwarabyumvise, abandi mwabinyuzemo. Hano hantu Satani yahateze umutego ukomeye, aho umuntu bamubwira ngo kugira ngo Imana ikobore ibyaha byawe ni ukuri bwibonere intama ivirirana amaraso, ni ukuri bwibonere igitambo kivirirana amaraso, ni ukuri bwumva ijwi, ni ukuri ubone Kristo abambwe. None ikibazo, ubona Kristo abambwe ate? Ubona umwana w'intama ute? Igisubizo, ntabwo umurebesha aya maso y'ibigaragara aya, ahubwo umurebesha amaso y'ibitekerezo. Imana yacaga icyubahiro, kandi ayo maso y'ibitekerezo areba muri Bibiliya. Reka dufate urugero ko asoma muri Yohana igice cya 19 akabona Yesu agirirwa nabi, 18-19. Reka tuvuge ko ayo maso, ibyo bitekerezo, kuko amaso n'ibitekerezo bisubira muri Matayo igice cya 26 na 27 na 28. Reka tuvuge ko ibitekerezo bisubira muri Mariko igice cya 13, 14 na 15. Reka tuvuge ko ibitekerezo bisubira muri Luka igice cya 22, 23 na 24, cyangwa se bikajya muri Yesaya 53,
cyangwa se bikajya ahandi hose, ndetse ni henshi muri Bibiliya, uhereye mu itangiriro, uhereye muri Edeni, uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuwe, iri jambo ry'Imana ryose rihishura inama y'agakiza, rihishura Yesu Kristo, binyuze rero mu gusobanukirwa, bimurikiwe na Mwuka Wera, uburyo Kristo yapfuye kubw'ibyaha byacu. Mwuka Wera akora umurimo ukomeye mu mutima w'umunyabyaha, agahuza ka gahinda na wa mubabaro w'ibyaha, agahuza kwa kwihana k'umuntu n'uruhare rw'umunyabyaha mu rupfu rwa Yesu. Aha umunyabyaha yasobanukirwaga yuko iyi ntama ipfuye kubw'ibyaha bye. Twebwe rero mu buryo bufatika tugomba gusobanukirwa neza yuko Kristo yapfuye kubw'ibyaha byacu. Ako gahinda, uko kwatura, uko kwicuza, uko kuzinuka icyaha, uko kurambirwa imibereho y'icyaha, Mwuka Wera akabihuza mu mutima wawe, mu bitekerezo byawe, no kuba Kristo yarabambwe ku musaraba agapira ibyaha byawe, bigatuma rero ukunda Kristo, bigatuma wicuza imbere ya Kristo, kandi bigatuma utakambira, kandi bigarukira aho ngaho wizera ko akubabariye, kubera ko utarabimusaba yavuye mu ijuru aza kugupfira. Noneho ubwo byacyura iki? Umusabye kubabarirwa bikuvuye ku mutima, nta kabuza arakubabarira rwose. Iyo wizeye rero kubabarirwa, ukizera imbabazi z'Imana, Yesu Kristo aguha amahoro. Yesu Kristo akwandika mu gitabo cy'ubugingo, kandi uhereye uwo munsi, uhereye uwo mwanya, uba utangiye intambwe ya mbere y'urugendo rwa gikristo, intambwe yitwa kwihana, intambwe umunyabyaha mu buturo bwera yatereraga ku gicaniro cy'ibitambo, kandi icyo nicyo cyaheshaga umutambyi kumugira hera. Nk'uko uyu munsi twebwe iyo tubabariwe, noneho duhita duhinduka abatambyi mu buryo bw'umwuka. Ibyo nkubwira byanditswe mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere. Reka nsome umurongo wa 6. Akaduhindura abami n'abatambyi b'Imana ye, ari nayo na se, icyubahiro n'ubutware bibi bye iteka ryose, amen. Iyo Kristo rero atubabariye, iyo kwatura kwacu kwemewe, kandi kugira ngo kwihana kwacu kwemerwe, nuko tugomba kwatura ibyaha byacu byose, tubizinutswe, tubabajwe nabyo, twiteguye guhindukira tuva mu migenzereze mibi y'icyaha tujya mu migenzereze myiza yo gukiranuka. Iyo rero twongeyeho kwizera igitambo cya Kristo n'amaraso ye ko aribyo bibasha kutweza, nta kabuza Yesu aratubabarira. Hari abajya bavuga ngo uzababarirwa ari uko wumvise ijwi. Ibyo si ibya Bibiliya. Hari abajya bavuga ngo uzababarirwa ari uko ubonye ibi. Ibyo si ibya Bibiliya. Yesu yagiye akiza abantu benshi akababwira ngo kubwo kwizera igendera amahoro, ibyaha byawe birababaye. Ubwo rero umaze kubabarirwa, iyo atarabatizwa umubatizo w'amazi menshi nk'uwo Yesu yabatijwe, agomba kubatizwa, ariyo ntambwe ya kabiri yitwa igikarabiro. Ariko nanone iyo yabatijwe ntabwo ari ngombwa ko asubira mu mazi, ahubwo noneho atangira urugendo rwo kwezwa, gukaraba ibirenge aribyo bitekerezo, no gukaraba ibiganza nk'uko umutambyi yabigenzaga mbere ko yinjira ahera, akeza ibikorwa bye, akeza n'ibitekerezo bye. Kwezwa rero bigizwe n'ibintu bibiri nshaka kukubwira. Icya mbere kigize kwezwa ni ukugendera mu mucyo mushya Imana iguhishuriye. Kuko uyu muntu agiye kwinjira mu buturo bwera, arye ku meza y'imitsima n'ijambo ry'Imana, abonemo umucyo mushya. Ni naho azabonera ibyo kwitungira amagara mazima, niho azabonera iby'ubuhanuzi, niho azabonera n'ibindi byinshi cyane. Ibyo byose abigenderemo. Niba atazi isabato, niho azayisoma muri Bibiliya ayigenderemo. Niba atazi uko akwiriye kwambara, abisome muri Bibiliya abigenderemo. N'indi mico myinshi. Agomba kugendera mu mucyo wose Imana imuhaye. Indi ngingo ya kabiri igize kwezwa ni ukunesha ibyaha yihannye. Nimba yarihannye kunywa inzoga akazicikaho, nimba yarihannye ubusambanyi akabucikaho, nimba yarihannye kubeshya akabicikaho, nimba yarihannye kwiba akabicikaho, n'ibindi n'ibindi. Kandi hamwe no kwiga ijambo ry'Imana rizamukomeza rimuha imbaraga, hamwe no gusenga azahabwa imbaraga, hamwe no kwaka Mwuka Wera, ubwo ni igitereko cy'amatabaza kuko ni Mwuka Wera, gusenga n'igicaniro cy'imibavu, ameza y'imitsima n'ijambo ry'Imana. Ibyo byose bizamukomeza bimubashishe kwezwa, ariko kunesha no kugendera mu mucyo mushya Imana imuhaye. Ibyo rero nibyo bizamujyana bimugeze mu kwitondera amategeko y'Imana yose, kuko yari mu isanduku y'isezerano, kuko isanduku y'isezerano yari iteretse ahera cyane. Uwo muntu noneho aba ageze ahera cyane. Hari uwabajije ikibazo ati se none byashoboka mu munsi umwe
ko umuntu ahera mu irembo agahita agera ahera cyane? Igisubizo ni yego, kandi igisubizo ni oya. Byaterwa n'uko abana n'Imana, kuko niba umuntu yihannye agahita afatiraho akagirana umusabano n'Imana udacika, akagira ibihe bidacika byo kubana n'Imana no kuyumvira no kugendana nayo, nta kabuza azahita agera ahera cyane. Ariko kandi niyihana, benshi barihannye babyina intsinzi yo kwihana bagira ngo bageze ahera cyane, kandi bataragera n'ahera, yewe n'igikarabiro batarakigeraho. Ni urugendo rukomeza, ariko urwo rugendo rukomezwa n'uburyo n'isano ufitanye na Kristo n'umushyikirano ugirana nawe. Ibi uko bikurikirana murabona ko byari biteretse mu buturo bwera, uko byari biteretse murabona ko byakoraga umusaraba. Niyo mpamvu ubuturo bwera ni inama y'agakiza, umusaraba niwo zingiro, umusaraba wa Kristo niwo zingiro ryo kwizera kwacu kose. Ariko icyitonderwa, ntabwo umusaraba ari igiti, si wa wundi bashyira kumva, si wa wundi abantu bambara mu ijosi, ntabwo ari wa wundi uba ku nsengero no ku ruhimbi, ahubwo umusaraba ni uwawubambweho. Ntabwo ukwiriye kureba umusaraba nk'igiti cyangwa nk'uwanditse ushushanyije, ahubwo ukwiriye kureba umusaraba nk'uwawubambweho. Ubu ni Yesu Kristo, kuko niwe gakiza k'ibyaha byacu, niwe gakiza k'abari mu isi bose. Ubwo rero ahera cyane, twabivuze, umutambyi yajyaga ahera cyane rimwe mu mwaka, kandi ahera cyane habaga isanduku y'isezerano yabaga irimo amategeko 10 y'Imana. Reka rero muri uyu mugoroba tuvuge ku ngingo yitwa umutambyi, turebe ibijyanye n'umutambyi. Ejo twarebye iby'igitambo, turebye inzira noneho umunyabyaha agomba kunyuramo, wanyuze muri iriya nzira yose Imana ikemera kwatura kwe, kwihana kwe, ahita mu gihe cyacu ahinduka umutambyi mu buryo bw'umwuka. Kera nabwo umutambyi yagiraga umunyabyaha ahera, nubwo mu buryo bw'ibigaragara umutambyi ari we ugiye ahera, ariko burya n'umunyabyaha babaga bari kumwe, kuko yabaga agiye kumuhongerera, agiye kumuhuza n'Imana. Mu gihe cya kera abatambyi babaga ari abakuru b'umuryango. Iyo niyo kriteriya ya mbere kugira ngo umuntu abe umutambyi. Iyo nshingano yahabwaga umwana w'umuhungu w'imfura. Burya Kayini niwe wagombaga kuzasimbura Adamu ku nshingano y'ubutambyi, kuko Kayini niwe wari imfura, kuko tubona mu Itangiriro igice cya 4 umurongo wa 4 gukomeza. Rubeni imfura ya Yakobo niwe wagombaga guhabwa inshingano y'ubutambyi agasimbura se Yakobo, kubera ko ubwo hari na Esawu. Esawu nawe yavukanye na Yakobo, Esawu niwe wari mukuru. Esawu yanze iby'Imana bifatwa na Yakobo, ariko mu by'ukuri kuri gahunda y'Imana Esawu niwe wagombaga kuba umutambyi. Yakobo rero cyangwa Isirayeli mu bahungu 12 yabyaye, umukuru ni Rubeni, niwe wagombaga kuba umutambyi. Ariko reka turebe impamvu yatumye Rubeni ataba umutambyi. Iyo mpamvu turayisanga mu gitabo cya mbere cyo ku Ngoma igice cya 5 duhereye ku murongo wa mbere. Haranditse ngo Rubeni yari imfura ya Isirayeli, ariko ubutware bwe bw'umwana w'imfura barabumwaka, kuko yashize isoni kuri mukase, babuha bene Yozefu mwene Isirayeli. Nyamara Yozefu ntiyari akwiriye gutangirirwaho mu mibare w'amazina w'abavutse ari imfura. Yakobo ajya gupfa, burya inshingano y'ubutambyi yayisize mu muryango wa Yozefu, ariko Rubeni niwe wagombaga guhabwa iyo nshingano, kuko imfura zose ni iz'Uwiteka. Uwiteka rero yagennye ko imfura ari zo zihabwa inshingano y'ubutambyi. Muvandimwe, turi kumwe muri uyu mwanya, aho uri hose ushobora kuba uri imfura nawe mu rugo iwanyu. Ese inshingano yo guhagararira Uwiteka mu muryango wawe urayikora? Ariko nanone hari abatware b'umuryango, umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore n'abana. Ese wa mugabo we ukora inshingano yo kuba umuhuza w'Imana, atari ukuvuga ngo ni we banyura kugira ngo bagere kuri Kristo, ahubwo ari ukuvuga ngo uhagarariye Imana mu muryango. Uhatira abo mu muryango, ubakangurira gusenga, ubakangurira inzira yo kwihana no kubarirwa ibyaha, yo kuvuka ubwa kabiri. Ariko se niba utarayinyuzemo wayibakangurira ute? Umuntu umwe agerageza atubwira ngo iyo uri mafene ubyara abana mafene, cyangwa se wigishijwe n'umwarimu mafene nawe uba mafene. Niba abakuru bo mu miryango iriho uyu munsi n'imfura mu miryango barabaye ba mafene, naho Imana yatakarije, naho Imana yahombeye. Kuko Imana yifuza ko umugabo mu rugo, umwana mukuru mu muryango, ari ufata iya mbere agatanga urugero rwiza mu kubaha Imana. Iwanyu aho mu miryango bimeze gute aho muvuka? Ese ntibyaba byarabaye nk'ibya Rubeni? Rubeni rero yanyazwe inshingano yo kuba umutambyi.
mu gutegeka kwa kabiri n'igice 21 umurongo wa 15 batubwiramo amagambo akurikira. Kubwo impamvu z'igihe nzajya mbaha reference iyi PowerPoint presentation ndayitanga kuri groupe za WhatsApp, abayishaka muzayisoma, kandi niba nawe ufite agakaramu wandike, na record nayo iraboneka. Mu gutegeka kwa kabiri 21 umurongo wa 15 batubwira yuko niba umugabo afite abagore babiri, umwe akaba ari inkundwakazi undi akaba ari inyungwakazi. Inkundwakazi ubwo ni umuto utari w'isezerano, inkundwakazi ni umuto, inyungwakazi ni uw'isezerano. Abo bantu rero muri abo bagore babiri nibo bose babyaye abahungu. Uwiteka yarashyizeho gahunda yuko umwana w'imfura ku mugore w'isezerano, umurongo wa 15 na 7, ahubwo yemeresha umuhungu w'inyungwakazi ko ari imfura kumuraga imigabane ibiri y'ibyo afite byose, kuko ari we gusohora kubyara kwe kwatangiriyeho, ibikwiriye imfura nibye. Ubwo niyo umuntu yabaga afite, hari wabaza icyo kibazo, niba umuntu afite abagore babiri, urugero nka Yakobo yari afite abagore 4, ubwo birumvikana ko umugore we mukuru w'isezerano, umwana we yabyaye bwa mbere, niwe wagombaga kuba umusimbura ku butambyi, cyangwa se nagomba guhabwa inshingano y'ubutambyi. Imana yari yateganyije ko umwana w'imfura mu muryango ari we ugomba guhabwa inshingano yo guhagararira Kristo, ariko kubera kutumvira Imana iyo nshingano benshi bagiye bayakwa. Urugero twabonye ni Rubeni, urundi rugero ni rwa Esawu. Mu bahungu 12 ba Yakobo rero, Lewi niwe warazwe ubutambyi bitewe nuko ari we warushije abandi kubaha Imana. Imana ihamagaye umwana w'imfura, igahamagara umukuru w'umuryango akanga kumvira Imana, akanga gufata inshingano yo gukorana na Kristo. Iyo byanze, umukurikiyeho, umuhererezi cyangwa se undi wo mu muryango wari wese, umugore uwo ari we wese, niwe Imana iyo nshingano, igihe uwo yita ku by'agakiza. Niba umukuru w'umuryango cyangwa se imfura mu muryango batitaye ku by'agakiza, undi uri aho ngaho ubyitayeho niwe uhabwa iyo nshingano. Ni muri urwo rwego rero Lewi niwe warazwe ubutambyi. Kubera iki? Igihe Abisirayeli bavaga muri Egiputa bajya i Kanani bageze mu butayu, bari mu butayu, igihe Mose yajyaga ku musozi kuvugana n'Uwiteka akamara y'iminsi 40, nyuma y'uko Imana itanze amategeko ku musozi Sinayi, Abisirayeli baremye Imana, cyangwa se Imana ni ikigirwamana, igishushanyo cy'ikimasa, barakiramya. Tubisanga mu gitabo cyo kuva 32 umurongo wa 1 haranditse ngo abantu bose Mose atinze kumanuka wa musozi bateranira kuri Aroni, baramubwira bati, haguruka uturemere Imana yo kutujya imbere, kuko wa wundi Mose umuntu wadukuye mu gihugu cya Egiputa tutazi icyo yabaye. Mu miryango yose y'Abisirayeli, umuryango utarafatanije nabo kurema no kuramya icyo gishushanyo ni umuryango wa Lewi. Ngiyo mpamvu Imana yatoye Abalewi. Imiryango yose uko ari 11 mu butayu yaramije igishushanyo cyakozwe na Aroni. Umuryango wa Lewi wonyine niwo utarakiramije. Muzabisanga mu gitabo cyo kuva 32 umurongo wa 26. Mose ahagarara imbere yabo yaho babambye amahema, aravuga ati, uri mu ruhande rw'Uwiteka wese ansange. Abalewi bose bamuteraniraho. Aha Mose yarababwiye ngo niba hari umuntu muri mwe wasigaye atagomeye Imana, abariuza ku ruhande rwanjye. Nuko Abalewi, imiryango y'Abalewi yose iramusanga. Iyo niyo mpamvu yatumye Imana itoranya umuryango wa Lewi kugira ngo bayibere abatambyi. No muri iyi minsi niko bimeze. Abakwiriye kuba abatambyi b'Imana ni abatagomera Imana, ni abihaniye ibyaha byabo bikababarirwa, kandi uyu munsi nabwo bakaba bumvira amategeko y'Imana. Niba rero umuntu ari pasiteri, niba ari umukuru w'itorero, niba ari umubwiriza, niba ari umuririmbyi, niba ari umwizera, ari umukristo uwo ari we wese, ariko akaba agomera Imana, ntakwiriye kuba umulewi, ntakwiriye kuba umutambyi, kuko tubonye ko icyo Imana yashingiyeho itoranya Abalewi ari uko Abalewi bumviraga ijambo ry'Imana. Tubisanga no mu gutegeka kwa 2:33 umurongo wa 8, ahasoza haranditse ngo, ahasoza umurongo wa 8 haranditse ngo, Abalewi bitondera ijambo ryawe, bakomeza isezerano ryawe. None yewe muvandimwe udukurikiye, witondera ijambo ry'Imana, umucyo Imana yaguhaye wose uwugenderamo, ukomeza isezerano ry'Imana? Icyo ni ikibazo ukwiriye kwibaza kandi ukagisobanukirwa. Niki cyatumye rero Imana itoranya umuryango wa Lewi ikawusumbisha imfura zose zo muri Isirayeli. Kubara 8:16, kuko mbahawe rwose mu Bisirayeli, mbitoreye gusubira mu cyimbo cy'abana b'uburiza bose, imfura za Isirayeli zose. 18,
kubara igice cya 8:18 none ntoye Abalewi mu cyimbo cy'imfura z'Abisirayeli zose. Lewi rero yatowe mu cyimbo cy'imfura zose za Isirayeli kubera ko yumviye Imana, yumviye amategeko y'Imana. Kandi nahereye Aroni n'abana be Abalewi kugira ngo babe abagabo, babe ababo mu Bisirayeli, bakorere mu ihema ry'ibonaniro imirimo ikwiriye Abisirayeli, bahongerera Abisirayeli kugira ngo Abisirayeli badaterwa n'umuze nibigira hafi ya Hera. Igihe ubuturo bwera bwatangwaga, Aroni wo mu muryango wa Lewi niwe wahawe inshingano yo kuba umutambyi mukuru, kandi yasimbuwe n'umuhungu we w'imfura amaze gupfa. Reka mbabwire ko mu muryango w'Abalewi, Abalewi bose bari barahamagariwe gukora inshingano zo mu buturo bwera, ariko inshingano y'ubutambyi yari yarahamagariwe gusa abakomoka ku mugabo witwa Aroni, kuko niwe wari umutambyi mukuru, kandi Aroni murabizi ko yari umuvandimwe wa Mose. Imyambaro y'abatambyi rero niyo ngingo tugezeho. Abatambyi ntabwo bapfaga kwambara uko biboneye. Aroni umutambyi mukuru n'abana be bambaraga imyambaro Imana yabategetse. Iki kikaba ari igihano kigaragaza ngo natwe uyu munsi iyo tumaze kunyura mu irembo tukakira Kristo tugahinduka abatambyi mu buryo bw'umwuka, natwe ntabwo dukwiriye gupfa kwambara uko twiboneye. Nguko uko umutambyi yambaraga. Iyi myambarire y'umutambyi yose uhereye kuri iki gitambaro kirimo umutwe we, efodi, iyi kanzu y'inyuma, ikanzu ikurikiyeho mubona ijya gusa nk'ubururu, ikanzu y'umweru, imbere bambaraga n'ikabutura z'umweru. Ibi byose n'ibindi Uwiteka niwe warabitegetse mu gitabo cyo Kuva igice cya 28 uhere ku murongo wa 4 urasangamo imyambaro y'abatambyi. Ntabwo umutambyi yambaraga uko ashatse. Niyo mpamvu umuvandimwe nawe ntabwo ukwiriye kwambara uko wiboneye, cyane cyane abakobwa, abagore ntabwo mukwiriye kwambara uko mwiboneye, kuko Kuva 28:35 Aroni azajye ayambara uko agiye gukora umurimo w'ubutambyi. By'umwihariko noneho umuntu ugiye ku ruhimbi, ugiye kubwiriza we, korari igiye kuririmba, umuntu ugiye gukora inshingano yo guhuza abantu n'Imana we mu buryo bw'umwihariko budasanzwe, hari uko akwiriye kuba yambaye. Kandi Imana yaratanze itegeko ngo kandi uzacure igisate mu izahabu nziza, maze nk'uko bakeba ku ibuye rishyiraho ikimenyetso, ucyandikishaho gukeba aya magambo ngo yerejwe Uwiteka. Babaga bambaye amagambo yanditseho ngo yerejwe Uwiteka. Kuva 29:29 kandi imyambaro yera ya Aroni izaba iy'abana be bazakurikiraho. Ubwo yaba uhereye kuri Aroni n'abazamukurikiraho bose bagombaga kuba bafite imyambaro bambara y'umwihariko ijyanye no gukora umurimo w'Imana, ijyanye no kubaha Imana. Uyu munsi ubwira umuntu ngo ni umukristo, ngo ni umudivantiste, ngo ni umuki, ngo asengera ahantu runaka, ukamubwira ariko nyamara dore aha wambaye nabi, iyi myambaro yawe ntijyanye na Bibiliya, icyo Bibiliya ivuga. Akavuga ngo icyangombwa ni ku mutima. Yemerutse gukora amavuna ku itorero rimwe mu mujyi wa Kigali, ntari buvuge, ndi mu mavuna turi mu rwiherero, umugore twagomba kujyana muri gahunda yari yasize inzara, umusatsi yawukubise irange risa nka shokora, inzara yarisize ubururu, izabe zo ku ntoki no ku birenge. Nuko umukuru w'itorero aramubwira ati ariko ntabwo turajyana umeze utyo. Aramubwira ngo icyangombwa ni umutima, ngo ndumva ngo nta kibazo mfite ku mutima, ngo mushatse mwandeka. Ariko ijambo ry'Imana ritubwira ko umuntu ugiye muri gahunda z'Imana, umuntu witwa ko ari umutambyi, umuntu witwa ko ahagarariye Imana, cyane ko twese turi abatambyi niba twarakiye Kristo, ntakwiriye gupfa kwambara uko abonye, ntakwiriye gupfa kwitwara uko yiboneye. Umva mu gitabo cy'ivugabutumwa paje 517 hari igihamya gikomeye ngira ngo ngusomere nawe wumvireho. Nawe yaranditse ngo amagambo yacu, ibikorwa byacu, imyitwarire yacu ndetse n'ibintu byose biturangwaho bikwiriye kubwiriza. Ntidukwiriye kubwira abantu dukoresheje amagambo yacu gusa, ahubwo ikintu cyose kikwerekeyeho ubwacu gikwiriye kubabera ikibwiriza. Umugabo w'ijambo ry'Imana utagira icyo yitaho mu myambarire ye, akenshi akomeretsa abakunda ibyiza kandi bita ku bitunganye biboneye. Ku iherezo ukurimbuka ko abantu bamwe kuzaba gufitanye isano n'imyambarire mibi y'ababwirizabutumwa, n'imyambarire mibi y'abaririmbyi, n'imyambarire mibi y'abagore b'abapasitoro. Ijambo ry'Imana riravuga ngo kuboha imisatsi ntibyemewe, biranditse. Ugasanga umugore w'umukuru w'itorero, umugore wa pasitoro, umugore w'umubwiriza niwe wakoze ibyo.
wacyaho umuntu bakakubwira ngo ko kwa pastor ari byo bambara, abo si abatambyi bemewe n'Imana, ahubwo barahumanya umurimo w'Imana, barasabwa kwihana bagahindukira. Gutegeka kwa kabiri igice 22 umurongo wa 5, uyu murongo muzawige neza. Umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo, kandi umugabo ntakambarane n'umugore, kuko ukora cyo wese ari ikizira Uwiteka Imana yawe yanga urunuka. Iri somo se bagize ngo ryataye agaciro, riracyafite agaciro. Niba ryarataye agaciro muri wowe, ariko mu mitima y'ubwoko bw'Imana ndetse no muri Bibiliya riracyafite agaciro, kuko Uwiteka Imana yawe ibyo bintu byanga urunuka, niko Bibiliya ivuga. Ubutambiro bwagumye mu maboko ya bene Lewi kugeza igihe cya Eli n'abahungu be. Muri kuko abahungu ba Eli bari ibigoryi, nuko Imana ihamagara uwitwa Samweli aba ari we usimbura bene Eli, nkuko tubasoma mu gitabo cya mbere cya Samweli igice 1 ariko burya Samweli ise yari Umwefurayimu, ubutambyi buvuye mu Balewi babugiye mu Befurayimu. Ariko mu gihe cya Dawidi amaze kwima ingoma, amaze gukora amavugurura menshi, Dawidi yaje kugarura ubutambyi mu Balewi, kuko Sadoki yabaye umutambyi mukuru mu gihe cya Dawidi n'icya Salomo. Bivuga ko yari umwuzukuru wa Eli wo mu muryango wa Eli, kandi Eli yari umulewi. Icyo gihe nibwo rero ubutambyi bwagarutse mu muryango w'Abalewi. Umutambyi mukuru niwe wajyaga ahera cyane wenyine, kandi nabwo yabikoraga rimwe mu mwaka. Ibyo tuzabigarukaho, ariko ushaka kubisoma wabisoma mu Baheburayo igice cya 9 umurongo wa 7 birahanditse. Mu buryo bw'umwihariko rero umutambyi mukuru yashushanyaga Yesu Kristo. Ntabwo byari gushoboka ko umuntu umwe umutambyi mukuru akora imirimo yose mu buturo bwera, kandi bwose bwarashushanyaga Kristo. Niyo mpamvu hari n'abandi batambyi bo kumufasha, kandi abatambyi bose bafashaga umutambyi mukuru babaga ari 24. Hari imirimo yakorerwaga hera kandi igakorwa n'umutambyi mukuru gusa. Burya imirimo yose ntabwo abatambyi bose babaga bemerewe kuyikora. Hari imirimo yari umwihariko ku mutambyi mukuru gusa. Uwa mbere, gutwika imibavu ihumura neza imbere y'Uwiteka. Kabiri, gucana amatabaza ariko ibitereko by'amatabaza. Iyo ni gahunda yakorwaga n'umutambyi mukuru, nk'uko uyu munsi Kristo nk'umutambyi wacu mukuru niwe wenyine uduhuza n'Imana, niwe amasengesho yacu yose anyuraho. Kandi icya kabiri, niwe wongera Mwuka Wera mu matabaza. Murabizi ko mu Byahishuwe igice cya mbere Yohana yamweretswe ngo agendagenda hagati y'ibitereko by'amatabaza, kandi ayo matabaza badusobanuriye ko ariyo matorero 7. Igice cya mbere cy'Ibyahishuwe umurongo wa 20. Bityo rero Yesu niwe woherereza Mwuka Wera itorero rye igihe abarigize basenze basaba Mwuka Wera. N'ubu kandi nk'uko twabibonye, hari inshingano yera abakuru b'imiryango, abakuru b'amatorero, abapasitoro. Hari inshingano yera abakuru b'imiryango bafatanyije n'abana babo b'imfura bakwiriye gukorera Imana. Iyo babyanze barasimburwa n'abandi babishaka kuri iyo nshingano. Niyo mpamvu abantu benshi bari mu nshingano z'ubukuru bw'itorero, ubupasitoro, ariko ku Mana barasimbuwe, nk'uko Sawuli yasimbuwe na Dawidi, ariko Sawuli agakomeza kuyobora. Benshi bibwira ko abakuru b'imiryango, bibwira ko abakuru b'imiryango, bibwira ko ari abapasitoro, ariko ku Mana barasimbuwe. N'ikimenyetso cy'uko mu gitabo cya 15 Sawuli yarasimbuwe, ategeka imyaka myinshi cyane, kandi yarasimbuwe na Dawidi. Icyamuranze rero ni uko yamuhigaga. Ikiranga abo bandi nabo bamaze gusimburwa ku ngoma, ku butambyi, birirwa bahiga ubwoko bw'Imana, birirwa babuca, birirwa babuvuga nabi, ni ubuyobe, ni ubwaka n'ibindi. Ariko Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi, nabo nibihana Yesu azabababarira. Abalewi rero, muri rusange Abalewi nibo bagufashaga abatambyi mu mirimo yo mu rusengero. Abalewi basigaye batari abo mu muryango wa Aroni bakoraga izindi nshingano zisigaye, kuririmba, gukora amasuku, ndetse inshingano zitandukanye zakorwaga mu buturo bwera. Guhuza umunyabyaha n'Imana byo byari bishinzwe abatambyi gusa, kandi tukabona ko abatambyi bagomba kuba ari bene Aroni. Abalewi rero bakoraga umurimo w'uburirimbyi. Uzasoma igitabo cya mbere cyo ku Ngoma igice cya 25 cyose kizabikubwira. Kandi bene wanyu w'umuryango wa Lewi, umuryango wa sogokuruza, ubigizanye hafi yawe, bafatanywe nawe bagukorere. Aya magambo yabwirwaga Aroni yanditse mu Kubara 18 umurongo wa 2. Hari amabwiriza abiri agenga ubutambyi.
ubutambyi bwa mbere ni ubutambyi mu buryo bwa Melikisedeki. Ibwiriza rya kabiri ni ubutambyi mu buryo bw'Abalewi. Ese ibi byaba bitandukaniye he? Mu gihe cya Aburahamu, Melikisedeki yari umwami w'i Salemu kandi akaba n'umutambyi mukuru, kuko tubona mu Itangiriro 14 umurongo wa 18 kugeza ku wa 20. Ubutambyi mu buryo bwa Melikisedeki buruta ubw'Abalewi. Ubutambyi mu buryo bwa Melikisedeki buruta ubw'Abalewi. Tubisanga mu Baheburayo igice cya 6 umurongo wa 20. Haranditse ngo aho Yesu yatwinjiriye atubanjirije maze agahinduka umutambyi mukuru w'iteka ryose mu buryo bwa Melikisedeki. Ubutambyi bw'Abalewi bwatangiye igihe Abisirayeli bavaga muri Egiputa kugeza igihe Yesu Kristo yapfiraga ku musaraba i Kaluvari. Nyuma y'urupfu rwa Kristo turiho mu gihe cy'ubutambyi mu buryo bwa Melikisedeki. Kristo adukorera mu ijuru umurimo usa n'uw'abatambyi b'Abalewi bakoraga mu buturo bwera hano ku isi. Kubera iki turiho mu buryo bwa Melikisedeki, mu butambyi mu buryo bwa Melikisedeki? Nuko Melikisedeki yari umutambyi mukuru akaba n'umwami, kandi natwe Yesu Kristo ni umutambyi mukuru akaba n'umwami. Ariko abatambyi b'Abalewi bene Aroni babaga ari abatambyi gusa, inshingano y'ubwami yahabwaga abandi. Kandi umurimo abo bakora ni igishushanyo n'igicucu cy'ibyo mu ijuru, nk'uko Pawulo yabyandikiye Abaheburayo igice cya 8 umurongo wa 5. Byashushanyaga rero umurimo Kristo akora mu ijuru. Iyo dusubije mu Byahishuriwe igice cya 4 umurongo wa 4 tubona ko intebe y'Imana igoswe n'izindi ntebe 24. Kandi iyo dusomye mu gitabo cya mbere cyo ku Ngoma igice 24 duhereye ku murongo wa 4 dusanga ko abatambyi mu gihe cya Dawidi akora amavugurura yashyizeho abatambyi 24. Muri abo batambyi rero hakabamo umutambyi mukuru, nako n'intebe y'Imana ikikijwe n'intebe 24. Bikaba bisobanura ko no mu ijoro n'ubuturo bwera bwo kuri Yesu Kristo akaba ari umutambyi mukuru kandi akaba akikijwe n'intebe 24 zishushanya n'ubundi abatambyi 24 babaga mu isi, kuko tubona mu gitabo cya mbere cyo ku Ngoma igice cya 24 uhere ku murongo wa 4. Bene Aroni gusa rero abo yabyaye ku mubiri nibo bonyine bari bemerewe kuba abatambyi. Ni nako bimeze kuri twe. Isano umukristo afitanye na Yesu umutambyi mukuru niyo ituma yemerwa nk'umutambyi w'Imana uyu munsi. Iyo sano ishingiye ku kubyarwa ubwa kabiri n'amaraso ya Kristo nk'uko twabibonye. Iri somo rero riboneka mu rwa mbere rwa Petero igice cya 9 benshi baryibeshyaho, ariko nyamara mwumva ukuri kwaryo. Iyo twihanye by'ukuri ariko cyitwa kuvuka ubwa kabiri, nibwo duhinduka abatambyi mu buryo bw'umwuka. Bityo amagambo ari muri iri somo akadusohorera ngo ariko mwebweho mu bwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo w'itangaza. Ntabwo rero umuntu yaba umutambyi w'ubwami atarihanye, ataravutse ubwa kabiri. Tugana ku musozo rero, hari ibindi byasabwaga kugira ngo umuntu yemererwe kuba umutambyi. Byisuzumeho urebe niba koko nawe wemewe n'Imana nk'umutambyi w'ubwami uyu munsi. Icya mbere, umutambyi iyo dusomye mu Balewi 11 umurongo wa 44 batubwira ibyarangaga imirire n'imico y'umutambyi. Hari amategeko n'amabwiriza akwiriye kugenga umutambyi. Niba ari iri somo ryo mu rwandiko rwa mbere rwa Petero igice cya 2 tumaze gusoma umurongo wa 9, ushaka ko rigusohoreraho, menya ko hari amabwiriza akwiye kuranga imirire yawe n'imico yawe. Uzasome mu Balewi igice cya 11 umurongo wa 44 uzabihasanga. Umugore w'umutambyi, Abalewi 21 umurongo wa 7, ntibakarongore maraya cyangwa uwanduye, kandi ntibagacyure uwasenzwe, kuko umutambyi ari uwera ku Mana ye. Kandi umukobwa arongora, ubwo n'umutambyi ugiye kurongora, umukobwa arongora azaba ari umwari. Murumva abavandimwe batambyi b'Imana mukiri abasore muri hano murabyumva, mugomba guharanira kurongora abari, pana maraya cyangwa abagore n'indaya. Ntuzashukwe n'ikimero uko agaragara, burya n'abandi barabibona. Igihe washukwa n'ikimero ukabucyuye indaya cyangwa umugore, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ngo umukobwa ugomba kurongorwa n'umutambyi akwiriye kuba ari umwari. Uzasome Abalewi 21 uhere ku murongo wa 7 ugeze ku wa 14 gukomeza uzabihasanga. Abana be, yewe mugabo udukurikiye, umva abana b'umutambyi niba koko uri umutambyi wa Kristo. 22:12 Abalewi, umukobwa w'umutambyi narongorwa n'utari uwo mu batambyi, ntakarye ku byera byatuwe bikererezwa. Umutungo we n'igihembo cye bahembwaga 1/10 n'iki cyagombaga kubabeshaho. Umubiri we
21:16 Uwiteka abwira Mose ati 17 bwira Aroni uti umuntu wese wo mu rubyaro rwawe ubwo ni abatambyi mu bihe byabo byose uzagira inenge ntakagire hafi ngo atambe ibyo kurya by'Imana ye. Iyi nenge twebwe icyo tuyigiraho si inenge yo ku mubiri ahubwo ni inenge yo ku mutima, ni inenge yo mu bitekerezo. Umutambyi agomba kuba adafite inenge. Umubiri we, abarewi cyangwa se abatambyi aberejwe umurimo w'Imana, abemeye kwakira Kristo mu mibereho yabo, ntimukiraburishe kwikeba ku mubiri kandi ntimukicishe imanzi zisharuyeho ndi Uwiteka. Ibi ni ibyitwa tatuwaje. Muzabisoma mu Balewi igice cya 19 umurongo wa 28. Niba tatuwaje yarakugiyeho utarihana, niwihana ishobora kuzagumaho, ariko niba warihannye ntabwo wemerewe tatuwaje, ntabwo wemerewe kwambara uko wiboneye, ntabwo wemerewe gufata umubiri wawe ngo usige ibyo wiboneye, amarange n'ibindi, kuko abatambyi Imana yarashyizeho gahunda ikwiriye kugenga imibiri yabo. Kubara 3:10 uzashyirireho Aroni n'abana be kwitondera imirimo y'ubutambyi bwabo, atari uwo muri bo wigira hafi kubyishyiramo yitwe. Kuba umutambyi rero byasabwaga kuba ubyarwa na Aroni, kandi Aroni yari umutambyi mukuru. Natwe turasabwa kubyarwa ubwa kabiri n'umutambyi wacu mukuru Yesu Kristo wo mu ijuru, kugira ngo twemererwe kuba abatambyi. Niyo mpamvu muri Ezira igice cya 2:32 turi kugana ku musozo, igihe Abisirayeli bari bavuye, Abayuda bari bavuye mu bunyage i Babuloni nyuma y'imyaka 70, basubijeho ubutambyi ngo abo bashatse amazina yabo mu mibare yo kuvuka kwabo ntibayabona. Hari abantu bavuze ngo ni abatambyi, ngo nabo nibo bashyire mu batambyi kubera banirindamo bazakuraho, ariko Ezira nk'umwanditsi arashakisha mu mibare yo kuvuka kwabo, ashaka amazina yabo aho bavukiye aho babanditse ko ari abatambyi, harabura. Nicyo cyatumye batekerezwa nk'abanduye bagakurwa mu butambyi. Niyo mpamvu muvandimwe, nawe niba utaravutse ubwa kabiri, ukabonye ko umuntu kuvuga ubwa kabiri ari ukwihana, cyangwa se twabigeranyije na kwa kundi umunyabyaha yinjiraga mu buturo bwera akatura ibyaha byo ku gicano cy'ibitambo, igitambo cye kikemerwa. Niba kwatura ibyaha kwawe kutaremerwa ngo barweho gukiranuka kwa Kristo, kandi icyo gihe nibwo izina ry'umuntu ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo, icyo gihe nibwo ahinduka umutambyi. Uyu munsi ukaba wita umwana w'Imana, uyu munsi ukaba wari bwijeho amasezerano y'abajya mu ijuru. Nicyo cyatumye batekerezwa nk'abahumanye bagakurwa mu butambyi. Mu rubanza y'akagenzuzi baragukura mu butambyi nimba utihannye. Kandi mu Byahishuwe igice cya 20:15 haranditse ngo kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro. Ibyabaye mu gihe cya Ezira nibyo bizabaho ubwo Kristo azaba agarutse. Yesu azareba mu gitabo cy'ubugingo, kandi igitabo cy'ubugingo umuntu acyandikwamo iyo yihannye ibyaha bye by'ukuri. Dusoza, ari nawe yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo nta n'umwe ku ijana usobanukiwe n'icyo gukizwa kubwo kwizera bivuga. Ngiki kibabaje. Niyo mpamvu ukwiriye gusenga cyane, ugasaba Mwuka Wera, ukamwinginga ku manywa na nijoro, akaguhishurira uburyo umunyabyaha atsindishirizwa kubwo kwizera. Ukavuga amagambo nk'ayo Pawulo yavuze mu Baroma igice cya 8, aho yavuze ngo umwuka wacu ahamanya n'umwuka w'Imana ko turi abana b'Imana. Nkwifurije rero ko wavuka ubwa kabiri, nkwifurije ko wanyura mu irembo ukagera ku gicano cy'ibitambo, ugakomeza mu ihema nk'umutambyi, kandi ukaguma mu ihema ntuzarisohokemo kugeza ubwo Kristo azazira. Nibyo ngusabiye kandi nanjye nisabira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, ubuntu